Nitwa Hakizimana Christian. Ikintu nakuyemo ni ukwitwara neza mu bandi. Nitwa Umurego Joyeuse. Mu kintu nakuyemo ni ukwiga. Nitwa Zirikana Emmanuel, nishimiye ko muza hano tugakomeza tukabana neza, tukagirana n'urukundo. Murakoze. Nitwa Gatesi Joseline Christella, nta nkuyemo kugira ikinyabupfura mu bandi bana. Nitwa Isheja Rosine, nishimiye ko agira ikinyabupfura. Tuvuye gusenga. Nitwa Manzi Irene, nkuyemo isomo ryo kugira ikinyabupfura mu bana. Nitwa Kwizera Janvier, nkuyemo isomo ryo kubana n'abandi neza mu mahoro. Nitwa Ishema Adrisse, nishimiye kubana n'inshuti. Nitwa Fasha Enoke, isomo nkuyemo ni ukubana n'abandi neza. Yitwa Hirwa Tonto Saroni, isomo nkuyemo ni ukwitwara neza mu bandi. Nitwa Shamaraki Prince, isomo nkuyemo ni icyo kwitwara no gupfura abantu. Nitwa Ishimwe Prince, isomo ryo nguyemo ni iryo kutiba. Nitwa Ntunyega Fiacre, isomo nkuyemo ni iryo kugira ikinyabupfura mu bandi. Wavuga n'Imana. Nitwa Bajeneza Delphine, isomo nkuyemo ni urukundo. Nitwa Ndacungwa Adolphe, isomo nkuyemo ni ukwifata neza mu bandi. Nitwa Manzi Neymar, isomo nkuyemo ni ukudaterana amabuye. Nitwa Ishimwe Valentine, isomo nkuyemo ni ukudakora ibyaha. Twakoze amazi Cedric, isomo nkuyemo ni urukundo. Akiza Romeo, nkuyemo isomo ryo kubaha ababyeyi. Nitwa Mwanafunzi Gabriel, isomo nkuyemo ni iryo gusabana n'abandi. Nitwa Kanyimara Fred, isomo nkuyemo ni iryo gukunda. Nitwa Tuyiringire Ragiri, isomo nkuyemo ni iryo kumvira ababyeyi. Nitwa Uwiringiyimana Kevin, isomo nkuyemo ni ugusabana n'abandi. Nitwa Uwiringiyimana Wenete, isomo nkuyemo ni ukubana neza n'abandi bana. Nitwa Esperance Marceline, isomo nkuyemo ni iryo gukunda n'abandi. Isomo nkuyemo ni iryo kudaterana amabuye. Nitwa Cyane Twemerere, nkaba naturutse mu muryango remezo wa Sinayi, nkaba nifuje kwifatanya namwe, isomo nkuyemo ni iryo gukunda. Nitwa Cyamuta Patience, isomo nkuyemo ni iryo kwifata neza mu gihe ndi kumwe n'abandi. Nitwa Murekatete Renata, isomo nkuyemo ari iryo kubaha abatungana n'abo nduta. Banyitiranga Benjamin, isomo nkuyemo ni ugukunda abandi nk'uko nikunda. Nitwa Niyonkuru Grace, isomo nkuyemo ni ukubana n'abandi mu mahoro. Nitwa Iradukunda David, isomo nkuyemo ni ukubaha bagenzi banjye. Banyitwaje neza Divine, isomo nkuyemo ni ukubaha abandi aho unyuze hose. Nitwa Umutoni wa Jeannette, isomo nkuyemo ni ukubahana. Nitwa Umwari Filode, isomo nkuyemo ni ugukundana n'abandi. Nitwa Niyokwizerwa Christella, isomo nkuyemo ni ugukunda abandi. Nitwa Isimbi Ariete, isomo nkuyemo ni iryo kubaha. Nitwa Nirere Elizabeth, isomo nkuyemo ni iryo kubaha bagenzi bawe. Nitwa Sekere Martine, isomo nkuyemo ni iryo kubaha ababyeyi banjye. Nitwa Ishimwe Runaka.